ikagira iti aho kugira ngo tuzabure abantu benshi cyane turebera, reka tubashe kugaragaza imbaraga zidasanzwe, aho tuzananirwa tuzihangane. Ubwo bivuze ko bashaka kwagura rero bagahindura harahanye igihugu cyabo cyigenga. Rwose nta gitangaza kirimo kugeza na n'izi saha aho Perezida Tshisekedi ibyaje kumubuza amahoro, byaje kumubuza uburyo yakwitabara, ari nabwo yahise yimukira mu bihugu bimwe na bimwe bitandukanye iyo hakurya z'imahanga ndetse n'ahandi hose, ariko ntibyigeze bigira icyo bitanga. Ibiganiro bye na Emmanuel Macron w'Ubufaransa byaje gutanga iki? Bwana munyamakuru Karindi Tohoza, mwakoze, byagaragaje iki uyu munsi wa none Macron yagiye gufasha Repubulika ya Demokarasi ya Congo gusoza iriya ntambara, cyangwa n'ibya bindi by'amabuye y'agaciro bisahurira? Urakoze cyane rwose, ikibazo gikomeye, ikibazo cyoroshye cyane bwana munyamakuru. Ndizera ko nawe iri tangazamakuru kutarimazemo igihe gitoya, yuko ndizera ko mu kubaza ibibazo ubibaza nk'umuntu rwose ubifitemo experience nini cyane, ikomeye cyane rwose. Reka tubashe kuba twababwira ku bibazo bya Emmanuel Macron ubwo yabashije kuba yahura na Perezida Tshisekedi Tshilombo mu cyumba cy'inama, ari nabwo baje kuganira. Perezida Tshisekedi bamubajije ibibazo bimukubita hasi rwose agwa ihumure, ntiyabona icyo asubiza, ari nayo mpamvu amahanga yategetse Perezida Tshisekedi kuba yakwirukana uriya mutwe wa FDL ariko ari uri guteza ibibazo mu gihugu cya Congo. Hanyuma nahe makuru ufite ari ku kibuga cy'imirwano saa hizi? Ku kibuga cy'imirwano ndetse kombokombo, ako gace ni agace kari kuberamo imirwano ikomeye cyane, aho bamwe bagiye bahasiga ubuzima mu buryo butari bwiza cyane, kandi biri guterwa na Perezida Tshisekedi Tshilombo. Ariko ibi ngibi byose M23 ikaba irimo ibyamagana yivuye inyuma, ikavuga ko igiye kwivugana umwanzi ndetse itasubiza inyuma. Reka tubashe kubabwira kuri uyu mutwe w'ingabo wa East Africa Region Force Community, uyu nguyu ukaba ukomeje kugenda ubagahuza miryango rwose, ukomeje kugenda umwe ugoma yayoborwa na M23 ndetse na Alliance Fleuve Congo, kubera umutekano muke uri muri Goma wakomeje kugenda uharanga inshuro nyinshi. Uko usesengura uko urugamba rumeze, uko ari kwitwara? Bavuga ko M23 yanashyize igipolisi ndetse n'inzego za politiki zayo ngo zihagaze neza, urabona Goma kuko barayiyobora bakayishobora? Ikibazo cyiza cyane rwose umbajije kugezana n'izi saha, na washidikanya ko M23 yafata umujyi wa Goma ndetse ikawushya mu biganza. Muzi ko yabanje gufata umuhanda ujya mu mujyi wa Goma ukerekeza muri za Bukavu, uwo muhanda wari wararagije kugotwa na M23, kandi ibyo ngibyo n'abandi babikora ni M23. Kandi wibuke ko M23 duce imaze gufata FARDC ko itaradufata na dukeya cyangwa se ibashe kuba yatwisubiza. Ibyo bintu ujye ubyemera? Yego, byarabaye. Ngo tukaba turi bwagane muri teritwari y'Imasisi, aho M23 imaze gufata 89% ndetse muri Kivu y'Amajyepfo naho ikaba imaze gufatayo 90%, ubwo ndavuga muri za Rucuru. Ibi bintu rero ni ibintu bikomeje kugenda biba byiza ku mutwe wa M23, aho Perezida Tshisekedi akomeje kugenda yiyambaza amahanga yose, nta gihugu na kimwe atarageramo, Ubushinwa, Uburusiya ndetse nawe yaje kubonana na Captain Ibrahim. Uyu nguyu akaba ari umuperezida wagiyeho rwose akiri mutoya, ubwo yaje kwandikira ibaruwa Perezida Tshisekedi Tshilombo ko umunsi azamugana ko azamufasha, ndetse aho kugira ngo azamufashe mu byishimo azanamufasha no mu bibazo bikomeye cyane.
reka tubashe kubabwira ko tariki 26 ibintu bikomeje kugenda bibagaterera nzamba muri iki gitondo, aho buri muntu wese yabashije kuba yagaragaza impamvu n'imbogamizi zagiye zituruka mu baturage basaga hafi miliyoni 7 mu gihe cy'imyaka 30, ndetse ubwo ngubwo tukaba turi kuvuga ko ari mu 1994, ndetse bikaba byabasha guhuriramo n'iyo myaka 30, hakaba hamaze kupfamo izo miliyoni 7. Ni ibintu birenze ukwemera, nuko baje gukoresha ibarura n'isanisha bavuga ko abangaba ari bo baba barasize ubuzima, gusa baje kubitangaza bavuga ko ari bo bari kubasha kugaragara, abandi bakaba bataramenya ibisubizo byabo. Ni mu gihe tugiye kugana muri teritwari ndetse za Nyiragongo ndetse Kirori Rwikibati, aho umuvugizi wa M Major uri Ngoma yaje kuvuga ko Perezida Tshisekedi akomeje kugenda ababangamira mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi. Reka tubashe kubabwira ko muri iki gitondo imigwano ikomeje kugenda iba mibi, ndetse kugeza kuri izi saha akaba ari agatangazo tugiye kubasomera gakomeye cyane, ndetse namwe mubashe kuba mwagatega amatwi. Nord Kivu, ubwo iyo tugiye kubasomera itangazo tuba tugomba kuribasomera twarangiza tukanaribasobanurira bitewe n'uko uko tuba tubyumva, namwe ntabwo ariko mwabyumva kimwe nk'uko ibyinshi tuba tubizi tuba tugomba no kubibasobanurira. Abasha kunyarukira kuri Mr. Joinder TV kimwe nk'uko usanzwe abagezaho amakuru ari Mr. Joinder, ubashe gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiwe gukanda kuri ka kazogera. Nababwiye koko mari kubw'imbaraga zanyu n'ahari kubw'imbaraga azanjye. Nord Kivu, igisirikare cya Congo FRDC kirigamba kwirukana M23 mu bice yari yarafashe. Ibi ngibi ni ibiri kugenda bigaragaza impamvu z'ukuntu FRDC iri gutangaza amakuru y'ibihuha, ndetse M23 ikaba yaje gutangaza ko itigeze yirukanwa n'umunsi n'umwe. Tukimara gukomeza gusomera itangazo, igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo FRDC kigambye ko kwirukana umutwe wa M23 muri tumwe mu duce two muri teritwari ya Masisi nyuma y'ibitero kivuga ko cyatangaje kugaba ku nyeshyamba z'ubwoko bwose ubwanya cyambere bagana munacu ugomba kumenya nuko perezida wa Congo ariwe Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, uyu muperezida yahabuye abantu benshi benshi ku butaka bwa Repubulika na Demokarasi ya kubera iki? Kubera icyambere ugomba kumenya n'ubugome bwe. Abantu benshi bagiye banabigarukaho baravuga bati perezida wa Congo ariwe Felix Antoine Tshisekedi afite ubugome ndengakamere. Abantu benshi bakunda no kwirengagiza ko umuntu ujya guhamagara ibihugu mpuzamahanga ati muze mumfashe kwica abanyagihugu ni ikintu kiba kirenze ubwenge bwa muntu, ni ikintu kitapfa kwiyumvishwa. Ariko muri make nk'abantu bazobereye intambara cyangwa se bamazemo igihe bamenya ko ari ibintu bikwiye kandi umuntu atagomba kurenza ingo nyine akabyakira uko abyumva cyangwa se uko biri, kubera ko ubwicanyi ku butaka bwa Congo bukomeje gufata indi ntera. Niyo mpamvu ubona bamwe mu baturage batandukanye bakomeza kwicwa, bakomeza guhura n'akazi katoroshye ko guhunga, nk'uko icyegeranyo cyakozwe n'ikinyamakuru mpuzamahanga Rafi cyagarutse ko abarenga miliyoni 7 bamaze kwirukanwa mu byabo kubera ubwicanyi n'intambara zidaca ku butaka bwa Congo. Urakoze cyane rwose. None nkawe nk'uko ugenda ubibona hirya no hino, ubona iherezo rizabirihe kugeza kuri izi saha, kugeza tariki 8 z'ukwa gatanu, ubwo ndavuga ejo hari kuwa 4, nibwo abaturage bamwe na bamwe bagiye bava mu